twaganiriye na Ingabire Marie Immacule azwi mu biganiro bitandukanye ariko kandi ni n'umuyobozi wa International Transparency Rwanda cyangwa se ikigo gishinzwe kurwanya ruswa n'akarengane twaganiriye byinshi cyane cyane ku buzima bwe karite wigizeho ni iyihe ayuburi hariyo ngirana nakuno utayigira uvugisha ukuri ariko arubwo bavuga ngo toute la vérité n'est pas bonne à dire ukuri kose si mu kuvuga toute vérité n'est pas bonne à dire bivuze iki keretse ibanga wambikije none se nze kureka kukubwira ko ibintu binibi ntabyemera atari byo abandi bariho bakubeshya ibyo ngibyo barabikora cyane kose nyakubaha uyu se siwe mukanya wambwiraga ibi nibi nibi kandi rero ibyo ngibyo jyewe ntabwo mbikunda kuko biterana confusion defo wizoni iyihe ni nyinshi nta nubwo nazibara ntabwo nazibara ni nyinshi iz'ingenzi washatse kureka bikanga n'izi harya ubwo hari n'imwe nashatse kureka ahubwo kuki udashaka kuzirika rero nabyo ahita ubwira kuko ni kimwe muri personalite zanjye icyo gihe naba niyambuye identity ikibi cyawe ukakigumana none se n'igikoze kipfa kuba nta wundi kibangamye nese ni nk'izihe nk'eshatu nibura oya ni nyinshi ntabwo nazenimera urangize kandi biraterwa n'icyo wita defo hari ibyo n'abantu bita defo ngiye mbyita karite umuntu akazi kakubwira ngo uriya muntu ngo agira amahane agira amahane kubera ko yiyamye abakoraga nabi ibi n'ibi n'ibi ubundi se ntabwo yagira sinzi niba ari n'amahane ariko niba nanayagira icyo nzi cyo nta muntu ndenganya kandi burya nta muntu nangananga ibikorwa by'umuntu ubwo se ni kwaba ari nko gushyigikira ukuri kwawe aho nyuma hane wenda uyagira ukayadefanda ndi wenda ndayagira nyine ariko ndayadefanda icyo kuri uwo nzanduranyaho ntawe nzanduranya oya none se hari abababazwa n'ibyo navuze ariko mba navuze ibiriho kandi njye sinshinzwe gushimisha abantu bose nk'uko nabo ibyo bavuze cyangwa bakoze bifite uwo bitashimishije ntibakabe rero nka wa mugani w'ikinyarwanda bavuga ngo kirya abandi bajya kukirya kikishaririza ibyo ngibyo ni nka kuba bababaye icyo gihe rero ngenda ikomereza inzira yanjye iyo bakubwira ngo ugire amahane ntabwo rimwe na rimwe wumva mbere byakubabazaga wenda uyu munsi ushobora kuba umaze kwimenyera bimbabariza iki bimbabariza iki hari abica abandi hari ababakubita bakabakomeretsa njyewe ndi nzanganya nta n'umuntu undarya urwara ni njyewe ugiye kubabara ngo babuzongere amahane abana bawe ntabwo wenda ashobora kuvuga ngo mama agira amahane tu ibyo byo abo bo kandi birasanzwe kuko reka nkubwire niba hari umuntu ugongana n'undi burya n'umubyeyi n'umwana nibo bantu bagongana nibura nk'inshuro eshanu mu cyumweru kuko ibyinshi ashaka we ntubyeyi urumva kandi kenshi w'ibyo ashaka ntazi ko ari bibi ni nacyo kigize rero nicyo gituma njya nsaba abantu ngo batoze kuganira n'abana hakiri kare cyane bakiri bato ab'inshuti yawe ajya kubwira n'amabanga y'ibyo yita nk'amabanga mbega ube umunyamabanga we wa mbere naho ubundi igihe cyose ibyaba ashaka yumva ubwonko bwe bumutegeka ni bya bindi we nk'umubyeyi utakwemera keretse warabaye terereye icyo gihe rero siko ntabana se babyenterese bavuga ngo ugira amahane gwafite guriya ngo afite kode mu mutwe ngo ntiwayikuramo niyo wagira uti nibyo ngibyo ibyo byo ntibyabura ntabwo uragira abana bamaze kugera muri icyo gihe kuva batangiye prime dahiri niyo bataratangira ubundi se n'umwana ukiri mutoya w'inshuri mu nzu ntabashwa uzi ko na napi ishyira ku meza akayikuraho gusa kuko yumva ashaka kuyikuraho
hari imyaka iyo ufite umwana w'iyo myaka utanatunga indabo mu nzu kuko azikubita hasi uwo munsi kandi ko azikubise hasi uramukabukira mbese urumva uzaba umuntu mwiza umwanya umwe undi mwanya uzaba umuntu mwiza uzanye bombo uzanye ice cream uzanye umwenda ariko wa mwenda arashaka kuwambara ngo ajye kwanaka no kuwuberekere yego kandi bana babone ko nawe ntushaka kwajya kuzerera we ndayo masane na ya homework ari iki uvuze ku myenda mfite nibuka imyenda yavugisha abantu benshi cyane imyambarire y'abakobwa muri no miss cyane cyane muri arena bambaye garagaza umubiri wabo ibingi bifata gute ngaye nwambwe ngo ntiyaraswa abahinzitira mu busumukara n'ubundi ntazi babatubiri ya siri ya siyo oya simbizi nabonye bashaka kubigira debate ndende kandi jewe sinshaka no kuyijyamo kuko njinzi kumuntaberwa no kwambara nibyo nzi ariko ayima nabarirwa n'ubusa hafi ubusa kabisa oya yego nyine umuntu rero umva berewe n'ubusa simbizi gusa njye yibuka ko hari abandi bamureba buriya muri societe hari ibintu byinshi udakora kubera abandi bagukikije icyo gihe babyakugereye rwose ni na debate ntajyamo ntabwo nayijyamo pe iyo kwambara no kwambara ubusa mu by'ukuri kenshi wambara kwa ko wubashye umubiri wawe cyangwa bakavuga ngo ya ntiyambaye ubusa ngo kubera ko ngo ngutabona igitsina ntabwo imyanya y'ibanga ari igitsina gusa oya uzaba uri umubyeyi cyangwa umukobwa wanika amabere hariya umbwire ngo ntabwo nabonye igitsina cyawe kandi amabere ariyo nambwiye ko umugore cyangwa umukobwa nakibonye so hari ibintu ngiye mba numva biri wofiyansi ndakeneye rwose no kwibutsa umuntu wari we wese ufata gute umugore cyangwa umukobwa unywa inzoga n'itabi hacyanwaye ariko mu muco nyarwanda sinzi niba ari umuco ahubwo babinyweraga mu gikari nkuko n'umugeni bamusabirwaga mu gikari abagore n'abakobwa batasohokaga nkuko ibintu byose by'abagore n'abakobwa byabaga mu mbere nahoze mbwira abantu ejo bundi ariko abakobwa muteruza inzoga atwari mu batoya bati buriya kuko naho ubona turi muri sari rebero ariko buriya mu kinyarwanda ngo twagiye iwabo w'umukobwa none rero ni abakobwa bazizana kuko zabaga mu mbere kandi nibo baterura ibyo mu mbere nta mugabo cyangwa umuhungu wajyaga mu mbere urumva rero nicyo gituma muvuga ngo ntabyo banywaga abantu bahora bashinja abakobwa kunywa inzoga kunywa itabi ariko jyewe sinumva n'impamvu reka nkubaze jyewe ikintu nzi ko hari kibi ni ekise kurenza urugero ibyo byo n'amatunyoye menshi ni mabi n'ibiryo uriye byinshi ni bibi ikintu cyose cyarengeje urugero kiba kibi ariko ubundi kuvuga iyo rega jyewe icyo mba nanga ni icyo kintu cyo kuvuga ngo bitewe n'uko ari umugore cyangwa nuko ari umukobwa kandi umugabo we nta kibazo vuga ko ikintu ari kibi kuri bose cyangwa se kibe kiza kuri bose kuko iyo ndiho mvuga abantu bambara ibintu ubona batikwije bitababereye njye n'abahungu simvuga abakobwa gusa n'abahungu baba barimo nonese ihura n'umwana w'umuhungu ukabona ipantaro irenda kugwa kandi we waraherutse yari mukwiriye ndetse yari yashyizeho n'umukanda ariko ikanga ukagenda ubona n'umwenda w'imbere yambaye nabyo rwose ntabwo mbikunda simbona ko uwo mwana yambaye neza bishobora no gutuma mugiraho ibindi bitekerezo sibyo kuko sindabona ugenda yambaye kure yagiye gusaba akazi n'urugero ndabona uko bazi ko bitagaragara neza umunuzi yego ku bw'ibyo rero njyewe sinjya nkunda ikintu gitandukanya umwana w'umukobwa n'umuhungu umugore n'umugabo ndabyanga rwose mba mbonye ko haje mu iki rya vangura rishingiye ku gitsina kandi ryo ni ryo kuko njyewe ndwanya ivangura irya riryo ryose icyo rishingiraho cyose ntabwo ryemera ni iki cyakubaje kwenza ibindi byose kuri nosi kuri nde kuri nosi
genocide ya mbere agakurikiraho urupfu rwa mama ya byagungabanije cyane byarahungabanije cyane ndumva nta kindi akindi kirambabaza ngo mbabare ngo mvuge ngo ufite agahinda numve naryama nkabura n'ibitotsi numve bangaburira nkananirwa kuri ariko ibyo ngibyo byatumye ibyo byose biba ibyo ngibyo ibyo bibiri byagabanyisha agaciro k'ibindi byose ya kuko ibindi byose rasanzwe ari ibintu byoroshye ya ni iki cyagushimishije cyagushimishije kurenza ibindi byose gutaha mu Rwanda no kubyara kubyara imirira bite rero ntabwo namenya kubivuga ya ntabwo bifite igisobanuro n'ikimenye imenyereka nkwereke nta nundi uzabimenya nta kintu kwisi kibabaza nk'igise wowe ntuzacyumva ariko uzakibaza bacyumva yego nako nacyo nanirwa kuvuga ububabare bwacyo ko burarenze kera nigeze kubaza mama nti iyo umuntu abyara ababara nk'uko inkweto nshyashya zirya umuntu mama arandeba arambwira ati ya data kubyara ntibintu ababaza nyine ariko kuvuga ati wowe ntakagodi ariko yego iyo umaze kubyara wibagirwa bwa bubabare ni nayo mpamvu burya abantu bongera bakabyara kuko ugumye mu mutwe ntiwasubira rero nibyo bintu bibiri nabwo urumva uruhande rwose afite bibiri bibiri yego ubundi kandi bibusanye bitandukanye nyine kimwe kirambabaje ikindi kirashimye igise kiryana nk'iki mbikubaze nk'umuntu utazabyumva nanjye ntacyo kose ni iryinyo ndyarwara amenyo rirambabaza cyane nkarara nicaye ariko nta kindi nzi Gerard arakoze cyane madame Marie Immacule umunyakuri cyane akunda kuvugisha ukuri pe ikintu niba ari umweru ni umweru kuri we niba ari umukara ni umukara ntabwo byo guca ku ruhande yanavuze ko defo yizeho ni ukuvugisha ukuri gukara ariko se ni defo buriya cyane karite hagiye biba nyine tuma yavuze karite ni karite ni karite karite yizeho gusa avuze ko ngo ntakahita agira ashakishije ngo aza kubona afite karite yo kuvugisha ukuri ndamaze kuvugisha ku mukino baravuga ngo ukuri kose si ngombwa kukuvuga ati genda kuvuga akeri ku ushyize ngo nibanga ntuzabivuga iki gihe bibika nk'ibanga ariko uramutse utashyiza ku kantu kuri kose ngo ushyire hanze uyu n'umwe mu babyeyi navuga ngo bavugisha ukuri n'umwe mu babyeyi navuga ngo bafite ijambo rikomeye cyane kandi bahanira uburenganzira bw'abagore n'abakobwa cyane mujye mumufatiraho urugero cyane cyane rwose ngango kureka tunagane ku musozi w'ikiganiro cyacu ibihe byiza kuri mwese Nadia ibihe byiza urakoze cyane mukomeze mugire ibihe byiza